byumvura turazora Victor Wanyama ike yo Wanyama harundi muntu twibagira turajya namba 7 7 kwisonga somo na Patrick flop ya mbere iremereye cyane Saba bure turi mu banyarwanda abanyamahanga tuzakora yabejo ejo abanyamahanga ba flopping ngwiza murongo ngwiza murongo bibiye amakipe bayomwe n'umuntu bita Steve Rumanga niwe kapiteni Vuvu Pinoke Pichelis ahubwo niwe wambaye igitambaro Joseph yakoze kutwibutsa iyo ngingo ahubwo ejo niyo ejo rwose Vuvu ejo abanyamahanga bajyamye mu Rwanda niwe wambaye igitambaro bari kuryo bwatsi bw'ubuntu rwose muri gorira ntiwabara kutavuga nisanyogo ni danyogo uri muri sport muri rene danyogo ni danyogo eh ni danyogo Organi penalty rayush imiriro yarahije twagiye ku munani rero karindwo ya era karindwo wenga macacari karindwi wa mbere wahiye ni umuntu bita Sibomana Patrick Papi turavuga bari bitezweho abakinnyi basanzwe bakomeye kuva muri yanga abantu bategereje kuzashyira fire buri segonda ariko yanga nayo yakwirukanye yanga yagusezerewe yabuze umwaka warusigaye sinemera kuzahaguma ndemera nkumbe ariko nyine ushobora kuvuga uti n'ubu n'umunyarwanda tuba dukinisha abanyarwanda reka tumuhe ayo mahirwe n'abantu babiri kuri karindwi nababonye n'uwiriga unyobya ni Papi Sibomana Haruna Niyonzima n'abo bantu babiri hageze gukira mu mwenga karindwi ni naho umwanya we burya bashyiraga umunani yatangiye gukina umunani ageze za Tanzania nawe agure pia ndavuga ko ari umwana muri tenseri yari karindwi aje muri reyo akira mu mwenga kuko hari kase nyirango aje yanga subira mu munani umwanya bakamushyira kuri karindwi ariko yaje muri ayisigari nk'umuwenga kubera Piero tereka karindwi kubera mugeni na Seferiano na Sefu byabaye ngombwa kumushyira karindwi tereka karindwi Haruna rwose flop namba 7 ni Haruna ubanzamo Papi umusimbura Musimbura ukurikije uko Haruna yaje icyo cyo nicyo Haruna abanzamo Sibomana Patrick Musimbura umunani flop number 18 w'umunyarwanda turi mu banyarwanda gusa gusa nta munyamahanga kipe ko numva igoye kandi tunasigaranye twibukiranye twitonze umunani ninde w'umunyarwanda wa flopinze umunani wa mbere wa flopinze ntitaye ku by'abatoza n'ibindi sinshaka kubimenya Marite Fabrice yara flop. Ibyo ni byo. Bwana ariko cyo twigoraga. Marite Fabrice. Rwose ibyo byose munyanya ni shiye ngo se. Sibyo. Iyi sezo si rwose. Ari hasi ugize neza. Marite wa cyane siwe Marite turi kubona. Reka baratandukanye cyane. Flop inze bikomeye cyane. Biremereye. Umusimbura we ku munani ninde. Umusimbura yibera ni mugeni. Mugeni umunyamahanga. Umunyamahanga tuzabajya hejuru. Twibuke mu kode mu ntara ajya no mu ntara Ntwari Jacques ntaruzi kagiye kunyenyeri muri Arakin Arakin ari gutera ari gutera nejo mu ntara si umusaruro atanganuwe butera butera impamvu ntarimo kumubara oya ruvuga ngo gutera umusaruro atanga ari kuvuga nde amaliste yetezeri andi butera kumaliste Ntwari oya Ntwari Arakin amubonye muri matches z'inyamirambo ni uyoboye Arakin ahubwo umuntu atekereje nuko adakina yamaze nk'umuntu wiyubakiye etaje ahantu umuntu bita Brezi tanga ishaka yiyubakiye etaje aragenda araryama arituriza turamubarira mu kahe gacu turamubarira he urari mu cyiciro uramushyira he kazungu flop nyine n'insa ni ubushyira nyine ni flop inakomeye yibihe byose kubera ko yiyubakiye etaje abanje kuvuga ngo aryama nimero 8 abanje kuvuga ko akeneye kubanza gukira birarangira mwakushyize nyongeye amasezerano nawe urumva ko nawe ari mu rugo rwego n'umusimbura Marita Fabrice twagiye ku icyenda vuvu hari karindwi twavuze ni vuvu n'umunyamahanga karindwi ni Haruna na Papi Sibomana icyenda hari Jacques na Sugira umwe ni ubanzamo ni umusimbura ubanzamo ni Jacques Tuyisenge Sugira kamusimbura Jacques ni wambaye igitambaro nawe kapiteni kandi tukakimwambika twese duhagaze neza igitambaro cy'umutuku gisa neza cy'ikipe ya Flop n'akadarapo abahererekanya abakapiteni n'akadarapo tukakamuha rwose akagafata neza gutya icumi ari Evode Evode Nyaburamo aho turi kumwe rwose Evode Ntwari mushakira undi ukirana na Evode ku icumi Evode Ntwari hagati aho mushaka umusimbura Savio 11 Savio niwe vice kapiteni rwose Vice Captain wa Tuyisenge ni safi umusimbura wa Savio 11 wa Flopinze n'umusimbura wa Evode Evode uvuye muri Mukura ari nyenyeri
tubona ari nyenyeri tubona ko agomba gutanga umusaruro muri police nyamaru rangarukira kazo afite izina rito yari kwarazamo kuri 11 kwitonda rebaka ah nibyo araza mu kintu ko mu muri Bugesera 15 yaguzwe uje gufasha Pierre kujya mu matsinda mu mavuba itahamagarwa umusimbura yabonetse kuri 10 ninde umusimbura yivode kuri 10 10 turebe mu makipe yose retse ndebe muri Rayon Sport ah Breze twamucishije Breze yaburiye yazonzere yo ngarashaka kugenda Breze yaburiye ko ari yo Premier League Breze yaburiye kuko yazonzere yo agaruka bavuga ati tubabarira uzi dufashe umusimbura yivode nuwo yabonetse nishimwe Breze nishimwe Breze Kevin ducikiye he Kevin agerageza Kevin nuko ni nkabaragi Kevin ni nkabaragi Jabir uvuga ati ndasaba niyo abantu uvuga ngo bakina babona umwanya wo gukina akabura akaboneka akakirimo ariko Breze wateje impaka mbere ko champion itangira siwe Breze twabonye mu kibuga Rayon Sport arahombye cyane.